Hello, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, nizere ko abantu mwabyaye muri ku kiriri, muri guhembera neza, muri konkwa neza, mumeze neza n'aba bebe bameze neza, kandi tukomeje kubaha impundu, felicitations rwose mukomeze mugubwe neza. Nk'uko bisanzwe nitwa Nyampinga Immaculée, nkaba ndi umuforomokazi. Ndagarutse ngo tuganire ku buzima bw'umwana w'uruhinja. Tugiye kurebera hamwe icyumweru cya kabiri. Twari twarebye icyumweru cya mbere k'umwana ahinduka, agenda ahinduka, uko agenda amererwa muri icyo cyumweru. Tugiye rero kurebera hamwe icyumweru cya kabiri, impinduka ugomba kwitega ku mwana, imyitwarire ye ku mwana w'uruhinja, kugira ngo ubizi umbashe no kumenya niba ameze neza cyangwa se afite n'ikibazo, nabyo ubashe kubimenya. Impamvu nahisemo kubabwira ku bijyanye n'imikurire y'umwana ni uko umwana ni umuntu complice cyangwa se ugoye gusobanukirwa, cyane cyane ku bantu babyaye bwa mbere cyangwa abantu bataherukaga kubyara. Ariko niyo waba utari n'ubwa mbere ubyaye, umwana aragoye kugira ngo umuntu amumenye. Haba rero hari imyitwarire rusange abana bose bahuriyeho, niyo mba nshaka kuvugaho kugira ngo twese tugire ubumenyi buhagije ku bijyanye n'umwana w'uruhinja. Niba ari ubwa mbere ugeze ku rubuga rwacu, ndagusaba gukora subscribe kugira ngo tuzabane iteka, tuzahe tubana nyine ujye mu muryango wacu. Umwana w'uruhinja mu cyumweru cya mbere aba arimo amenyera isi, aba ari kumenyera hanze y'inda ya mama we. Hanyuma mu cyumweru cya kabiri aba yamaze kumenyera, noneho atangira kugira imyitwarire ye y'umwihariko we. Nk'uko mubizi nyine, nta muntu umera nk'undi. Buri muntu wese aba afite imico ye, aba afite ibyo akunda, afite n'ibyo yanga. Bitangira rero umwana akiri mutoya, umwana w'ibyumweru bibiri, atangira gusobanura ibyo akunda n'ibyo yanga ku buryo umuntu ashobora kumumenya. Muri iki cyumweru cya kabiri, ubundi ururere ruvaho. Hari igihe ruvaho muri cya cyumweru cya mbere, bitewe n'igihe nyina yatangiriye kuhaza umwana. Nababwiye ko umwana kugira ngo akungure bisaba ko aba yonse agahaga, cyangwa niba ari n'amata wamuhaye, kuko nabyo bibaho, ariko yabonye amata ahagije agahaga nibwo akungura. Rero hari abana batinda kubona amashereka ahagije bagakungura muri iki cyumweru cya kabiri. Ubundi ni general, nta mwana ugomba kurenza iki cyumweru, kurangiza iki cyumweru atarakungura. Hanyuma ururere ruratakara, ariko urarureka ubwarwo rukikuraho. Niyo haba hasigaye akantu gatoya, ntago wemerewe kurukuraho. Urarureka rukikuraho, cyane cyane ukarurinda amazi, ukirinda ko rwatoha amazi akarugeraho. N'igihe uri kwambika umwana pampa cyangwa uri kumubinda, ukora ku buryo urureri rutajya muri pampa cyangwa rukajya muri bya bindi wamubinze, kugira ngo ni nanyara inkari zitaza kujya mu mukondo. Wirinda rero ko urureri rutoha cyangwa rujyamo amazi. Ni nayo mpamvu nababwiye ko umwana utari wamushyira mu mazi, utari wamwinika mu ibase, ngo igihe ugiye kumwoza uramuhanagura gusa. No muri iki cyumweru rero umwana uramuhanagura kugeza igihe azakungurira, kandi ukabona ko agakondo kumye katarimo hatarimo igisebe cyangwa se hatarakira neza. Iyo hatarakira neza ukomeza guhanagura umwana na ga. Nta kibazo, umwana ntago aba afite umwanda mwinshi, umwana ntago aba abira ibyuya byinshi, kandi nta nubwo nyine nta kindi kintu kimwanduza, haba ari mu bintu bikeye. Kumuhanagura rero birahagije mu gihe uri kumukorera isuku. Muri iki cyumweru kandi umwana atangira gushishuka uruhu, azana ibintu bimeze nk'ubuheri, cyangwa nabyitaye biba bisa nk'ubuheri, ariko ntabwo buba ari ubuheri. Noneho bikagenda bishishuka, uruhu rwe rurashishuka. Nubibona ntuzabona ari ibintu bidasanzwe ngo uvuge uti umwana wanjye yabaye iki. Ni ibisanzwe, arashishuka uruhu. Igice cy'uruhu cy'inyuma kirashishuka, hakaza igishyashya. Bitangirira ku birenge n'ibiganza n'ijosi, ariko birangira ahantu hose hari uruhu, rwa ruhu yavanye mu nda ruvuyeho. Hanyuma hakaza urundi ruri macua, navuga ko rwo ruba ruri macua, bihita binazana n'ibara ry'uruhu rwe.
kubera ko umwana nabwiye ko avuka ari Rose hariko kiragihe ari bushishukuru bigenda bizana nibara ry'uruhu rwe niba zagira uruhu rwirabura agenda yirabura niba zagira uruhu rw'inzobe agenda binzobe ukabibona nyine ko uko yavutse satariko agisa hanyuma ikindi umwana muri iki cyumweru inzara ze zirakura ubundi ku cyumweru cya kabiri umwana mugomba kumucira inzara kubera ko zikura cyane zitangira gukura rero kubera ko umwana nawe abari gukura muri iki cyumweru kandi umwana ariyongera yongeraho santimetero 5 kuri santimetero yavukanye kandi agasubira ku birobye muri kiriya cyumweru cya mbere atakaza ibiro akenshi hari igihe atakara nk'amagarama 500 kubera impamvu yuko abatarahaga hanyuma yamaze guhaga muri iki cyumweru ya magarama yatakaje mu cyumweru cya mbere ari asubiraho umwana iki cyumweru kirangira afite ibiro yavukanye niba yaravutse afite ibiro 3 n'urugero mu cyumweru cya mbere kirangira afite ibiro 2500 cyangwa 700 noneho iki cyumweru kikazarangira yongeye yasubiye ku biro 3 ubwo ni iyo bitagenze gutyo nagaba yari yahaga n'ubundi ugomba konsa umwana rero agahaga muri iki gihe kugira ngo yiyongere ibyo biro kuko iyo umwana yiyongera bivuze ko ari gukura uturemangingo twe turi gukura kandi n'ubwonko bwe buri gukura neza hanyuma muri iki cyumweru ugomba kumenya ko umwana wawe yonka byibuze buri masaha 3 hagati y'amasaha 2 na 3 umwana aronka ariko igihe cyose umwana ashaka konka aronka nubwo yaba yaramaze konka hanyuma umwana communication ye cyangwa uburyo bwo gusobanura ibintu bye niba ari ikintu ashaka niba ari ikibazo afite akoresha marira muri iki cyumweru rero umwana azatangira kurira cyane igihe cyose ashonje ararira igihe cyose asinzira afite ibitotsi ararira cyangwa naniwe igihe cyose yitumye cyangwa ibyo yiyambaye byatose bimubangamiye ararira niba umva umwana arira rero ntuzagire stress nibwo buryo bwo kukubwira ko agukeneye akeneye attention yawe akeneye ko umwitaho ntago ari ibintu bidasanzwe kurira uruhinja rurarira hari ababyeyi yumva ko umwana we niba ari kurira cyane buri kanya ari uko adashoboye kumwitaho cyangwa se ari umunyantege nke atabashije kumurera neza ugasanga atangiye kwikiripabiriza ari nabyo bishobora kuzavamo depression ariko umwana ararira ni ibisanzwe ahubwo narira wowe ugenzura urebe ikintu kimureza icyari cyo kuko akenshi akunda kurizwa n'inzara ashobora kurizwa n'imbeho ashobora kurizwa n'icyokere yarizwa no ku nuko ashaka kuryama hari igihe abantu baba bakomeza bamuhahana mu ntoki bamuterura noneho akarira ntabwo abarize kubera umuntu umutero yahubwo ashobora kurira nyine kubera naniwe ashaka kwiryamira agasinzira ashobora no kurira kubera yuko yitumye cyangwa se ibyo yambaye byuzuye bya mubangamiye biri kumutwika byamushyuhiye cyane rero ugomba kumureba ukajya umenya igiharize ikibazo afite iki ni igihe cyiza cyo kumwiga ukamumenya hari abana baba badakunda nyine ibintu bishyushye cyane udakunda icyuya cyangwa icyokere hakaba n'undi udakunda imbeho igihe harimo nyine akantu ka anibalansi akarira ntago rero kurira ari ikimenyetso kibi cy'uko umwana atameze neza ahubwo ni ikimenyetso cy'uko umwana afite reflex zatuma yirwanaho zatuma umuntu amufasha cyangwa akamwitaho hanyuma muri iki cyumweru umwana asinzira amasaha ari hagati ya 18 na 20 umwana asinzira cyane akunda gusinzira cyane ariko cyane cyane ari amasaha akanguka nkane cyangwa 3 cyangwa 2 ayakanguka nijoro akenshi yakanguka nijoro abana bakunda gukanguka nijoro impamvu ituma bakanguka nijoro nuko atabasha gutandukanya ijoro n'amanywa noneho ugasanga ku manywa abantu bishimiye ko asinziriye ko atari kurira
ko nabo bagiye kwiruhukira cyangwa bagiye kwikorera utundi turimo noneho akaza gukanguka nijoro kuko ari amasaha yo gukanguka agomba kuyakanguka akayakanuramo ibyiza rero nuko umwana yajya akanguka buri byibuze hagati y'amasaha atatu yakanguka buri masaha atatu yakanguka ukamugaburira cyangwa ukamwonsa hakamara umwanya mutoya akanuye akaza kongera gusinzira ku buryo agenda ashyiramo iminota kugira ngo ya masaha aze kujya mu minota ya kumanywa noneho nijoro asinzire yiziguye ikindi nuko ababyeyi bakunda gufata abana bakabashyira ahantu hatabona akamuryamisha mu cyumba cye agashyiraho amarido akanabuza abantu kuvuga kugira ngo batamukangura yego nibyo urabikora agume asinziriye ariko nijoro ari buze gukanguka kugira ngo rero umwana atakurazi ijoro mwereke ko ari kumanywa amenyere ko amanywa nijoro bitandukanye ukureho rido umucyo ugera ahantu ari asinzire kuko nibimubuza gusinzira asinzire ariko asinzire abizi ko ari kumanywa asinziriye ari kumanywa abashe kubitandukanya na nijoro utoshobora gutekereza ko atabona atari bumenye ko ari kumanywa ariko iyo umumenyereje ko kumanywa haba hari urumuri abantu baba bavuga abandi baba batambuka arabimenyera akajya asinzira ariko akanakanguka ku buryo nijoro aribwo ari businzira umwanya munini kurusha kumanywa ibyo no kugira ngo wirinde ko igihe wowe ushaka gusinzira ari bo bakanuye hanyuma igihe we asinziriye ukabukanuye urumva ko hazamo akantu ko kunyuranya noneho wowe ugahorana umunaniro ukabije kugira ngo rero asinzire nijoro nuko umenya ko kumanywa umutandukanyiriza amanywa nijoro kumanywa ukikomereza activite zawe n'urusaku rumukikije rukavuga ku buryo abasha kumenya ko nyine ari kumanywa n'igihe cyo gukanguka akaba yakanguka kumanywa akaza gusinzira nijoro nuko umwana wo muri iki byumweru bibiri aba asinzira hanyuma ikindi igihe umwana yonka nahage dogena mbisubiremo ubibona ko ufite amashereka make uyu mwana w'ibyumweru bibiri ubundi ntagagomba kuguhumuza niba rero yonka ibere rimwe akarihumuza kamuhirindi narya akarihumuza ni ikimenyetso cy'uko adahaga niba rero adahaga wa muhamata ya formula niba wowe wakoze kushoboye kose ngo wongere amashereka ukabona nta gihinduka aho kugira ngo uhatirize wa muha formula kugira ngo aticwa n'inzara abashe gukura neza hanyuma ukibuka ko iyo umwana adahaga adakura aragwingira kandi nta nubwo abona ubudahangarwa buhagije hanyuma hari abantu bakunda guha abana imiti muri iki cyumweru cya kabiri kubera ko umwana ashobora gutangira kugira ibibazo byo mu nda birabujijwe guha umwana umuti utandikiwe na muganga ndabikubwiye kugira ngo niba umwana wawe afite ikibazo ukabutekereza ko ugiye kumuha umuti banzubaze muganga ntabwo ari byiza ko waha umwana umuti utandikiwe na muganga kubera ko hari imiti yemerewe abana hari imiti usanga yemerewe abana bafite amezi aya n'aya ku buryo atari byiza gufata umuti ubonye wose ngo uhe umwana muganga atari we wawukwandikiye ikindi umenye ko muri iki cyumweru ugomba kureba niba umwana wawe adafite jaunisse twayivuzeho bihagije ariko muri iki cyumweru nibwo uyireba ukaba wabona ko umwana ayifite ureba uruhu rwe iyo afite jaunisse uruhu rwe ruba umuhondo ruzamo ibara ry'umuhondo hanyuma no mu maso mu mwimbere hano hari umweru hakahinduka umuhondo nubibona kizaba ari ikimenyetso mpuruza uzamujyane kwa muganga ikindi nuko umwana ashobora kugira umuriro ashobora kugira infection muri iki cyumweru nubona afite umuriro ntuzabinegrije uzamujyane kwa muganga kubera ko infection ku mwana ungana gutya tari wagira n'ukwezi ufite icyumweru bibiri zishobora kumuhitana kubera ko nta budahangarwa afite bw'umubiri ishobora kuba atari infection ikomeye cyane ariko uzamujyane kwa muganga nibo bafite uburyo bwo kumufasha hanyuma abantu baha abana imiti y'ibyatsi muri iki gihe wenda ngo babavura icyo mu nda ni niko abenshi bakunda kubikora umenye ko
imiti iyariyo yose uhaye umwana kugira ngo isohoke mu mubiri we ica mu mwijima umwijima ni wubasha kuyisohora mu mubiri mu gihe umwijima w'umwana uburi imacua tarakura taragera ku rugero rwo gukora si byiza ko washyiramo imiti y'ibyatsi ifite tutazi doze tutazi urugero rw'ingano ya toxicity iri muri iyo miti tutazi uburyo umwijima uyikura mu maraso wenda bishobora kuremerera umwijima w'umwana ugasanga ageze ikibazo cy'umwijima niyo mpamvu kumuha imiti ya kinyarwanda iriya y'ibyatsi ntago ari byiza ushobora kumbwira ngo ndamuhago dutonyanga tungaye ariko kubera ko tutazi nta bushakashatsi bwakorewe iyo miti ngo tumenye ko umwijima w'umwana ubasha kuyikura mu maraso si byiza kuyimuha ndabikubujije niba umwana afite ikibazo ukabukeka kuko ushobora kumuha umuti muhe umuti wo kwa muganga kandi wandikiwe na muganga kugira ngo utazananiza umwijima we ugasanga umwana arwaye umwijima akiri uruhinja agize cirrhose n'ibindi ikindi hari abantu baha abana inzoga muri ibi byumweru bibiri ugasanga umwana yarangije kunywa inzoga bakazibaha ngo bari kubavura icyo munda ndakumenyesha ko inzoga atari umuti icya kabiri inzoga zijya mu bwonko bw'umwana zikabwangiza umuntu urabizi ko iyo umuntu mukuru anyweye inzoga ashobora gusinda agatakaza ubwenge nibyo yapfuze yasinze ntabyibuke kiriya ni ikimenyetso cy'uko inzoga za affectinga cyangwa zigera cyane zikora cyane kuri memoire ku gice cy'ubwonko kibuka cyangwa kizirikana amakuru igihe rero bihaye umwana mutoya nk'uwo w'ibyumweru bibiri inzoga zijya mu bwonko zikangiza kiriya gice kizirikana amakuru cyangwa kibika amakuru ku buryo umwana ashobora kuzagira ikibazo cyo gufata mu mutwe cyangwa cyo kwibuka igihe yakuze ikindi nuko kugira ngo inzoga nazo zisohoke mu mubiri zisohorwamo n'umwijima n'impyiko umwana rero ashobora kuzagira ikibazo cy'umwijima ugasanga agize cirrhose kubera kunywa inzoga akiri muto cyane hanyuma ukamenya ko uzirikane ko iyo unyweye inzoga nawe ukaza kumwonsa mu mabere aba ari buzonke ni ukuvuga ngo inzoga ukuntu zikora ntabwo zo igifu kizidijera cyangwa amara ngo zidijere abe yazisohora ahubwo zirukankira mu maraso ni nayo mpamvu umuntu zinyweye zijya mu bwonko ni uko ziba zagiye mu maraso iyo rero zigiye mu maraso zijya no mu mabere ugasanga amashereka yawe yabaye arukorize yagiyemo arukoro noneho umwana yakonka akonka yarukoro nawe agasinda ikindi nuko abantu benshi bazinywa bavuga ngo ziratuma bahembera niko bambwira njyewe iyo mbibabajije barambwira ngo inzoga ngo umuntu wanywe inzoga ngo ukuntu ahembera urahembera kubera ko nyine zo zitaba digere zita ziruka uko wazinyweye niko zigera mu mabere niyo mpamvu ntabwo ubuhembeye amashereka ubuhembeye inzoga ubimenye ibyo bintu bizirikane ko igihe cyose unywa inzoga n'umwana wawe ugarazonka uko uzimwonsa ni kimwe nuko wazimuha mu kanwa byose ni kimwe arazonka rero uzabibona ko iyo yose wanyweye inzoga arasinzira cyane ni ikimenyetso cy'uko aba yasinze ntago aba ari businde ngo ubibone ko yasinze ariko arasinzira cyane biriya rero byose bya affecting ubwonko bwe bikaba byakwangiza igice cya memoire cy'ubwonko bwe kandi ntekereza ko wifuza ko umwana wawe azaba umwana uzi ubwenge ushobora kwibuka ushobora gufata mu mutwe ufite ubushobozi bw'ubwonko nyine buhagije ikindi nyine cy'ingenzi kinateye ubwoba nuko zisohoka mu mubiri w'umwana bigoranye kubera ko umwijima we uba utaraba macua zishobora rero kumutera ibibazo bya cirrhose n'ibindi bibazo by'umwijima cyangwa ibibazo by'impyiko akiri mutoya niyo mpamvu ugomba kubyirinda niba ushaka ubuzima bwiza bw'umwana wawe niba utari guhembera rebera neza mu byurya urebere mu bigukikije urebe ko nta stress ufite ariko ushaka uburyo wahemberamo bwiza utabanje kunywa inzoga kugira ngo utonse umwana wawe amashereka ararukorize muri ibi byumweru bibiri rero numva ari ibyo nakubwira ariko ubaye ufite nk'inyunganizi cyangwa ufite igitekerezo cyangwa ufite n'ikibazo wanyandikira muri comment ndabibona kandi ni ibintu bimfasha ushobora no kunyandikira kuri WhatsApp namba yanjye
0788 9495 44. Hanyuma ukore share kuri iki kiganiro kugira ngo abantu bose babone ubumenyi, kandi ukore subscribe kugira ngo utaha nidushyiraho ikiganiro uzakibonere ku gihe. Ndabashimiye rero ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.